Ika dusoma gatabo. Kumenya gusoma ningenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Dusomere ku ishuri no mu rugo. Ababyeyi bari mu bayobozi. Abana, amafunguro yabonetse nimuze tubanze dufungure. Mama, reka tubanze dusubize agatabo mu gakapu k'ishuri. Nibyo bana ba, mujye musoma munafate neza ibitabo byanyu, kuko iyo musoma burya muba mwiga. Mudure ni buri minota 15 yo gusoma ibitabo kandi buri munsi. Rwo gusoma bizadufasha. Mume urubuga, some.